Ese wameze neza se? Sha, wapi, ntako bimeze, mfite imbwa y'icyaka kabisa. Kuzanira amazi. Ariko se ko aribyo nirwa mbwira abantu, ihene zanywa amazi, inywa amazi, n'umuntu w'umugabo anywa amazi. Ubwo ushaka inzoga? Agasembuye nyine, nasa n'ababwira ko harimo ibanga, ntabwo mwumvishe. Ariko Pusa, tujye dushyira mu gaciro nk'abantu bakuru. Ubona inyungu iba mu nzoga ari iyihe? Ubona itabamo ari iyihe se? Nta nyungu mbibona usibye ububwa no kwisebya gusa. Ariko abantu mutanywa inzoga muzi kwigira bere. Nta kwigira bere, njye reka nkubwire, sindi mukuru wawe. Ngaho ngurira agacupa. Supposed to hear of this. Nturi mukuru wanjye se? Pusa, nta kintu naba ngufasha nkuguriye inzoga. Ubundi se ushaka kumfasha iki? Ndakugurira fanta. Nta kibazo, sinajye kuyigurira. Unywe fanta urebe ko hari icyo bwari bwiza sha. Hasani, niba udashaka ko njya kuyizanira, yireke. Waretse nkayikuzanira se? Ubwo ushaka kujyayo ugahita uguramo icyuma, ndakuzi. Sinjye ukinywa ariko ubundi. Naho ahubwo ubundi murakomera, ukanywa ikintu bita icyuma. Bitwaye iki? Ntunywe kimwe cyangwa bibiri, ukanywa bitatu birenga. Na bine njyewe nabihiri. Inariraye. None se ubwo ubundi mu buzima wumva ufite gahunda ki? Iyo kunywa. Wamara kunywa? Nkiyongera. Wamara kwiyongera nyine, umaze kunywa usohotse mu kabari? Nkajya mu kandi. Ako kandi wakavamo? Nkajya muri resitora kurya boyiro, nkanywa izindi nzoga. Kanywa inzoga gusa. Ngiye, reka nkubwire ahasigaye, maze kurambirwa amayoga yawe ya buri munsi nk'aho ariko kazi, ntabwo nzayemera. Hari ayo mubwira ngo ngurire ariko. Byose birandeba. Inzu si nyishyura njye nyine tuyibanamo? Kubera iki yose uba wayanywereye? Ariko 800 ya Petit Mützig yishyuye inzu ryayo. Anywe mwese. Inzoga imwe itera umwaka. Sasa nimba uhindura utubari ugenda unywa, ugira ngo wabura nk'100,000 utakaza mu kwezi? Ntiharimo ukwezi kw'inzu. None se ubu wowe kutanywa inzoga ubu urakize? Si nkiza, ariko mbayeho. Njyewe iyo nanyweye inzoga nibwo ngira ubwenge. Nubwo wari ufite, ahubwo buragenda. Ubwenge uvuga ugira nubwo wakoresheje ejo bundi ugura ipamba na rukori muri farumasi. Kugira ngo umuntu naba ari guteka agashya tuhite tumuvura. Uragura ibivura ukomereka atetse se? Ibyo guteka byo birahari. Mbese ushaka nkora iki none? Kuko ngiye kureka inzoga ntabwo birimo. Ugomba kuzireka ku neza cyangwa inabi da. Kereka nibareka kuzikora. Ariko ureba umuntu w'umuyisilamu kwera ukanywa inzoga. Isilamu ni idini ryo mu rugo, si irya. Ugeze n'aho kwihakana idini. Njye uryihakana? Aba ni abazimu si gusa, cyangwa n'ubundi wasinze. Mützig eshatu zansindisha njyewe? Si ngaha ho ni wowe, sinzi uwakuroze bro. Ariko kuvuga gutyo, kunywa kwanjye bigutwaye iki? Ni iki bitantwaye se? Buri gihe ntutawiyenza ku baturanyi gusa, ugiye kuzanyirukanisha muri karitsiye. N'ubundi iyi karitsiye nta mutekano uhaba. Si wowe uteza umutekano muke? Abanyerondo babikoraho ikizi? Ushaka ngo utange bagufunge? Muzikize. Nayo ubusa, n'ubundi nzagutanga wowe, kuko rwose umaze kunanirana, buri gihe isindwe ryawe. Basi ihangane, ngiye kugabanya rwose. Bibaye ngombwa byanashira burundu. Byo biragoye, ariko nzagerageza. Ibyo tuzabisubiramo, banza wumve ikintu ashaka kubwira. Ndakumva. Okay, hari abashuti banjye bagiye kuza kunsura kandi ni abayisilamu, ntabwo ashaka kuza gukora amakosa, cyane cyane aya yo kugaragara wasinze. Apu, ibyo sinumva byoroshye. Ifate seri, wenda kuzi biroroshye mu kanya, sishaka kukubona usebye. Grand frère, njye simbikwijeje, nta kimenyetso na kimwe cy'inzoga wabona mu rugo. Kuko ndashaka kwiyamamariza kuyobora umuryango kandi niwe wazamfasha. Babonye rero mu rugo rwanjye hari amayoga, naba ndi kubura amajwi. Ndi mukuru nanjye, sinatuma ibyo bintu biba. Mbabarire rwose, ibi bintu nabiteguye igihe kinini. Kanjye koga ahubwo. Uretse banza usezeranye ko uraza kwitwara neza. Grand frère, njyewe nabikwemereye, turi abantu bakuru, ibintu by'ingenzi nibyo tuba dukwiye kubyitwararikamo. Urakoze. Ahubwo ikintu ntekereje. Igiki? Wanguje nk'ibihumbi Reka, 10, nta nkajya nzoga. gusura masenge, nkajya kumusura, nitwemeranyijwe ko inzoga nzireka. Umva, wese agiye kuza aho ngaho, nahagera umbwire. Ntugire ahandi ujya, ni kwa shangazi. Humura rwose. Ubwo nugaruka abashyitsi ukahabasanga, bitware neza. Nabyumvishe, wikwirushya. Nakwemera nkirushya, ariko ntusebye imbere y'abashyitsi banjye. Ase ubwo nasebya grand frère noneho mu bintu birimo inyungu? Okay. Then it's your chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times like a test. Assalamu alaikum. Umeze ute? If only I could go back in time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona utishimye cyane ra? Cyangwa wabona murumuna wawe yakoze amakosa rero. Murumuna wanjye ubanye neza, ariko umurongo bya bintu by'ubusinzi. Dore mu bitugenza n'ibyo ngibyo birimo. No kuba twakubwira ukazaza umugira inama rwose, uri umubyeyi nyine murumuna we. Murumuna wawe? Oya, narabihinduye kuko muri ino minsi dusigaye tuganira nkabona turahuza, inzoga yazivuye, bya bisatsi yari afite bijagaraye yabikuyeho, ubu ameze neza. Kurikira, muri campaign ntabwo bazagutora igihe hakiri amakosa ari kuboneka kuri murumuna wawe ndetse nawe, even na madamu wawe. Niyo yakora ikosa rimwe gusa bazagusezerera. Ntabwo wabonye ibintu nazize kandi Ndabizi. kari akantu gato. Ndabizi, ariko biriya bintu nk'uko musanzwe mubizi. Mushyire ku murongo biriya bintu abivemo. Biriya bisatsi byo byogosheshe. Yarabyogoshe, yarabyogoshe. Rwose. Rwose. Ntabwo ari we ejo bundi wanciye wari pasiriyaki? Ntabwo ari we cyangwa? Aracyasinda, ndamuzi, aracyasinda. Oya, yabivuyeho, yabivuyeho, ndamuzi. Mama gawe. N'uyenda nuko namutumye adahari, ariko ibaze ko usigaye mwizera nkabona miliyoni nkamutwima akagaruka. Kazabikubwira. Ntabwo yayambye. Uriya yashobora. Ntabwo yayambye. Ubu n'ubu ntiyasinze? Ntabwo yasinda. Ndava hano yaje yaba ari niba atasi. Ubwo se ubu namaze Yananezeza. nk'iminsi nk'iyo ngiyo 3, bimwe byabo bakunda kujyamo bakarara mu mazu yabo ya bagenzi babo, banywa ibyo biyoga, wabona nta n'uhari. Urumva biriya bintu byamubagaho, ariko nanjye naramuganirije, ibintu byinshi byarahindutse. Ahubwo turetse ibyo, nje amakuru y'iminsi wari umeze ute? Shanjye biragenda pe, no ku kazi Allah ari kubikora, barananyongeje. Allah wamusabye nta kintu ataguha, mashallah. Turagira ngo natwe azadufashe amatora bizagende neza, sibyo muvandimwe? Kandi abizi kubera Allah bizagenda neza inshallah. Mashallah, ndumva binejeje. Sha rero ubwo ngubwo twari tukunyuzeho kugira ngo turebe ese Byifashe bite? uri kwitegura gute, ese mu rugo hano biragenda? Sha nkaho ubundi muri campaign ibintu byose bigendera, uzi ko n'iryo kosa ryabaye icyo gihe ushobora no kwizura. Hoya rwose, Hassan ndabizi n'imfura bazamutora. Hassan si ubizi? Nibyo rwose. Abantu kubera Allah bizagenda neza mashallah. Ahubwo ngo abavandimwe nibagize gushaka ko mungira inama. Ejo bundi natumije PS Dubai, none dore ubu ibyumweru bibaye 8 zitari zangeraho. Urumva hatarimo ikibazo? Ikibazo cyo kirimo, si ibyo watumije byakugezeho? Cyangwa byakugezeho uri kutwihimura? Oya, ntabwo ari ukubihimuraho, ntabwo biraza. Icyabyishe rero ni kimwe, gutuma umuntu ku giti cye biba ikibazo. Kuki udakoresha company? Rega umutwe umwe ntiwigira inama, niyo wigira inama yo kwambura. Uzakoreshe company niyo nziza. Niko bimeze, kandi murakoze kungira inama. Ndava hano ikibazo ndaje gukurikirana. Company buriya ni nziza. Ni ukuri pe bo. Company zo zoroshya ibibazo. Sani rero dore njyewe rwose nubwo wowe ngeze hano tuzanira amazi, ndacyakomeza nabi. Mwihanganemo gatoya, ndaje nyabagezeho, nanjye ndumva umuhogo wanjye watunganye. Icyaka cyari kibishe. Yala. Naho ubundi hasa Allah kongerere kabisa. Naho ubundi tutizinze mu magambo, icyari kitunyujije hano ngaha hari kugira ngo tukugire inama, turebe ko mu matora byazagenda neza. What? Oh, uyu ni murumuna wanjye nababwiraga, wowe usanzwe muzi. Ni umusilamu nawe? Cyane rwose, wujuje ibisabwa. Byarushaho kuba byiza kuko byaguhereza amahirwe yo gutsinda. Abasusedese aba. Yabaye mu Bugande, aba yiyibutse. Mbona wagira ngo yasinze. Ubu se umuntu wasinze yabasha guhagarara ukuguru kumwe gutya? Nako yabasha guhagarara? Ubundi se ndabikora mwanyishe mwokanyagwamwe? Ntabwo tuvukana mu nda. Wowe Gasasira Jibril. Oh my God. Hasani. Jesus. Numva kuzi se. Nuko mu rugo twamwadukuse kera, ntabwo yabura kumenya. Sha byaba byiza mutavukana kuko mubaye muvukana. Uriya mwanya kuwutsindira byaba ari inzozi, ni nko gutsinda Amerika mu ntambara. Ndabizerega nanjye. Kuko bisaba kuba nta kiyobyabwenge waba warigeze kunywa cyangwa se unywa. Uwo si njye rwose. Ndetse n'uwo mwaba mufitanye isano nk'uyu. Ntabwo rwose tuvukana. Yego, auntie. Yego pwisa, muhungu wanjye. Aka kanya tuvugana grand frère aranyirukanye. Kandi wasanga kwirukaniye inzoga. Ubuse wiyibagiwe igihe ibimogi byendaga kumwica, Imana igakinga akaboko? Cyaranabayaga iki? None se ubwo? Uzize bure aho kuyobora Abayisilamu jya kuyobora Abarasita bagenzi bawe. Igice cy'umubiri cyose waba ushaka birahari kandi bihendutse.